Rwanda nk'ibisanzwe mu gihe kandi u rwanda rwashimangiye ko ruhagaze nyuma y'uko kongo yifuje kurutera ikanakomeza gukorana na efudereri imwe nkurirambuye ni mukanya reka nkuseho utarakoze sabusikurayibure reba ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurayibure kandi ho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere guverinoma y'u rwanda yavuze ko itewe impungenge bikomeye no kuba iya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ikomeje kurenga ku myanzuro yafatiwe i rwanda ni Nairobi ndetse inavuga ko hakajijwe ingamba zo kurinda umutekano nyuma y'uko ubutegetsi bwa kongo na perezida w'iki gihugu ferex Antoine et Tisekedi va kenshi ko bifuza gutera u rwanda bikubiye mu itangazo ryashyizwe hanze na guverinoma y'u rwanda mu ijoro ryo kuri iki cyumweru tariki cumi n'umunani ijana na mirongo makumyabiri na kane binyuze muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ndetse n'ubutwererane ritangazo kandi ritangira rivuga ko u rwanda rutewe impungenge bikomeye no kurenga ku myanzuro y'u rwanda i Nairobi bikorwa na guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n’ibihugu bimwe ja bijya irin ga ya gisirikare ichiji gihugu zina ma zaviri rwanda muri nairobi zahuje abakuru b'ibihugu byo mu Karere, zombi zemeje ko zombi zemeje ko hagomba kubaho inzira z'ibiganiro ndetse zisaba guverinoma ya rdc kuganira n'imitwe yose yitwaje intwaro irimo nua M23 na gatatu ariko kugeza ubu ikaba yarabiteye yari, yari utwatsi ahubwo gisirikare cy'iki gihugu kikaba cyarakomeje inzira z'intambara muri izi nama kandi ubutegetsi bwa drc bwasabwe kenshi guhagarika Guha, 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 imikoranire n'umutwe wa ftrr ahubwo abagize uyu mutwe basabwa gushyira hasi intwaro bugataha mu rwanda ibi ariko guverinoma ya kongo yabirenzeho gisirikare cy'iki gihugu gikomeza gukorana n'uyu mutwe ndetse bakaba bakomeje kugaba ibitero byivugana karengane z'abanyekongo ba iri iritangazo rya guverinoma y'u rwanda rikomeza rivuga ko ibi bitero bigamije kongera kwirukana abageze umutwe wa M23 na ndetse n'amanyekongo n'abanyekongo ba batutsi mu gihugu cyabo bagakwira imishwaro bajya mu bihugu by'abaturanyi ukomeza kandi ko ibi bitero biri kugabwa uh, muri kivu ya ruguru bikorwa harimo imikorane na fdrr umutwe w'abanyarwanda bamunzwe bitekezo ya y'amoko ifitanye isano na genocide yakorewe abatutsi mu rwanda mu na gihe 1994 Rwanda ruvuga ko ubutegetsi bwa kongo Kinshasa bwananiwe kubungabunga uburenganzira bw'abanyekongo batutsi bikaba byaratumye babarirwa mu bihumbi bamaze humbimaze akamyinshi ari impunzi mu bihugu byo muri afurika y'iburasirazuba ndetse kukubasa nk'ibibagoye ii kandi bigenga byiyongeraho uh, imvugo biba urwango bibiba urwango zirimo ntizavuzwe na perezida felix antoini tisekedi akuba n'ubwicanyi bumaze kuba akarande urwanda rwanda kandi rugakomeza rugira uti fdrr yamaze aha kwinjizwa byuzuye mu gisirikare cya kongo aricyo ifafu ndetse nk'uko byakomeje gusubirwamo n'inyandiko z'impuguke n'iz'itsinda rya un guverinoma ikomeza kandi ivuga ko ibi byose bituma umutekano w'u rwanda ujya mu kaga bityo ko kuri urwo rubona ikibazo cya emu makumyabiri na gatatu kigomba gukemurwa mu nzira za politiki bikozwe n'ubutegetsi bwa kongo ntabwo bizemererwa ntabwo bizemerwa kandi ko ikibazo cyegekwa hanze ngo kigere ku rwanda guverinoma y'u rwanda ikomeza igira iti inzego z'ubuyobozi niza politiki za congo zirimo na perezida felix antoine de basubiyemo kenshi ko bifuza gutera u rwanda bagahindura guverinoma yarwo hakoreshejwe imbaraga u rwanda rwabashe u rwanda rwabifashe nk'ibikomeye kandi rwagize icyo rukora muri ibyo harimo gushyiraho ingamba zo kurinda umutekano wo mu kirere n'ubusugire bw'u rwanda no kuburizamo icyahungabanya umutekano kinyuze mu kirere nyuma yuko habayeho igitero cya zadrone zishinwa zinchinwa hch 4 cha cya cyo muri 2023 ndetse no kuvugera kirere cy'u rwanda byakozwe n'indege z'inambara za akongo leta zunze bumwe za amerika ziherutse gushyira hanze itangazo zisabamo u rwanda ngo gukura abasirikare barwo muri Congo ngo namizire zihanura indege zi azifashishwa na M makumyabiri na agatatu mu itangazo rya guverinoma y'u rwanda ivuga ko itangazo ryashyizwe hanzwe mm. na usa cyangwa se united states of america kuri uyu wa cumi na kari dwigashyaneri na na kane iki gihugu kirengagije ibi byose byakozwe na kongo ndetse kikaba kivuguruza ku ngamba zatanzwe n'ubumuyobozi w'urwego rw'ubutasi rw' amerika mu kwezi ko gushyingo na makumyabiri ndetse ubwo umuyobozi yagenderaga urwanda rwanda ukuri ko nta barwo bari muri ikongo u rwanda ruvuga ko ryifuzo ibisobanuro byifuza ibisobanuro bya guverinoma usa rwaboneye kandi kwibutsa iki gihugu ko mu kwezi kukoza umwaka w'ihumbi ibiri na rimwe umutwe wa ir waje kuvamo fdl ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ariko ukaba ukomeje gukorana n'ubutegetsi bwa rdc voce tv rwanda nk'ibisanzwe Uturinde umwanzi ushaka kuturimbura ibikubiye mu ibaruwa sa yandikiye perezida kagame mu gihe umwuka ukomeje kuba mubi hagati y'u rwanda na rdc ndetse n'ingabo za leta efac des c mu mpera z'umwaka ushize zikaba zaratangaje ko ko zagejeje dorone zinambara hafi y'umupaka w'u rwanda Sadate Munyakazi yandikiye perezida paul kagame ibaruwa ifunguye amusaba kwigeza kure ingabo zasatiriye imipaka y'u rwanda zishaka aguhungabanya abanyarwanda ni nkuri irambuye ni mu reka nkusaba wowe udukurikira kandi utarakoze sabusikorayibu ureba ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikorayibu riri munsi ya videwo buri kandi ho bigufasha kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere nk'aha mu mpera z'umwaka ushize abarwanyi barimo aba efudereri bagaragaye hafi y'imipaka y'u rwanda baririmba indirimbo z'urugamba zumvikanisha ibyo gutera u rwanda biba nyuma y'igihe perezida tisekedi yatangaje ko azabafasha gutera u rwanda bagafata ubutegetsi fdrr ni umutwe w'iterabwoba ugizwe n'abarimo abakoze jenoside yakorewe abatutsi ndetse bigakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside mu burasirazuba bwa kongo muri nyaka ngabbiri na makumyabiri gatatu hari amakuru yatangajwe ko avuga ko efrdece yashyize bamwe mu barwanyi ba fdrri ku mipaka y'u rwanda ndetse hanatahurwa imigambi bari bafitiye bari bafite yo gutera za girinade mu mujyi

mu ibaruwa ndetse sadeti munyakazi wayoboye reyo siporo yandikiye perezida paul kagame yagaragaje ko hari umwanzi wirunze ku mipaka y'u rwanda agamije kuturimbura munyakazi wavuze ko yanditse ibaruwa nk'umuturage usanzwe yagaragaje ko nubwo abaturage bahuugiye mu kwiteza imbere binajyana no guteza imbere igihugu ariko bitee batewe impungenge n'ingengabitekerezo ya jenoside gukwirakwizwa mu karere yavuze ko ahangayikishijwe kandi no kubona umwanzi yirunda ku mipaka n'intwaro zikomeye afite umutima w'urwango ku rwanda atinda gusaba uturinde umwanzi wasizoye agambiye kuturimbura nk'umuturage ndabizi neza ko ibibazo bya congo bireba abanyekongo nubwo ntatekereza ko hagakwiye kuba irengayo irengayobora urugero nk'iki gihe hari abantu bakorerwa jenoside cyangwa ubwicanyi ndengakamere ibibazo by'umuturanyi twagombye kubigira ibyacu kuko tuzi akababaro barimo inyakazi ashimangira kandi ko ubwicanyi abukorerwa bavuga ikinyarwanda n'abatutsi bo muri rdc muri rusange hari ingaruka z'ingengabitekerezo ya jenoside yakwirakwijwe na efdrr maze imyaka mirongo itatu mu mashyamba ya rdc ubu ikaba byeruye n'ingabo z'iki gihugu ati ni ati igihe nabahaga igikumwe cyanjye ijwi mu matora muri rusange nari ntarembahaye ububasha bwo kunyobora kundinda no ku imbere ndagusabye mu turindi migambi y'umwanzi warundanyije ibitwaro n'ingabo zo kuturimbura ariko kandi ni mu murage wawe watugaragarije ko tugomba kubikorera iyi ahari ubutaka buhagije mbona igihe kigeze mu gushingo biri na makumyabi gatatu perezida tisekede yabwiye bashyize zi indege z'intambara na drone zakorewe mu bushinwa mu buraso bw'igihugu batagamije gucunga umutekano batagamije gucunga umutekano mu gihe cy'amatora ahubwo ziryamiye amajanja hitegurwa intambara n'urwanda munyakazi ati nimubona ari ngombwa mwagize amwigize um, umwanzi kure hashoboka kugeraho umwanzi azabumvira azabu mu ndiba y'umutima we ibyo bitwaro birunze mu marembo yacu bisenwe cyane nitangazo guverinoma y'u rwanda yasohoye kuri uyu wa 18 gashya na kane yagaragaje ko amagambo ya perezida kisekedi avuga ko azafatanya na fdrr gukuraho ubuyobozi bw'u rwanda ariyo yatumye ari yo yatumye rukaza ubwirinzi iti abayobozi ba leta n'abagisirikare muri RDC harimo na president felix tisekedi ubwe nibahweme gutangaza kumugaragaro ntibahwema gutangaza kumugaragaro icyifuzo cyabo cyo gutera u rwanda bigahindura ubuyobozi bagahindura ubuyobozi bakoresheje imbaraga u rwanda ntirushobora kujenjikera aya magambo ari yo mpamvu rwashyize imbaraga mu bwirinzi bwarwo kugeza ubu umwuka utifashe wifashe neza hagati y'u rwanda na rdc kubera intambara ya em 23 igiye kumara imyaka ibiri yubuye mu burasirazuba bwa rdc voziti v'u rwanda nk'ibisanzwe ni gihe kandi muri congo ifaridese na wazirendo basubiranyemo habasha kuba hapfa abasirikare batanu ibi byabereye mu mujyi wa goma humvikanye kurasana hagati y'igisirikare cya leta ya congo n'urubyiruko bafatanya ku rugamba rwitwaza rwitwa wazirendo hapfa abagera kuri batanu kandi reka mwibutso witarakora sabusikarayibu wibuke kuyikandaho kugira ngo bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu rumwe mu wa mbere ibi kandi byabereye ahitwa rakivi verde mu mujyi wa goma amakuru avuga ko agumvikane bukeye hagati y'abasirikare ba efahide na bamwe mu rubyiruko rwa Wazerendo zirendo ariyo ntandaro y'amakimbirane yabaye ku cyumweru mu masaha ya gicamunsi hakavamo imirwano ikomeye cyane ibitangazamakuru byo muri congo bivuga ko iyo mirwano yaguyemo abantu batanu abandi barakomereka de de si agace imirwano yabereyemo ayavuze ko abasirikare batatu ba congo bapfuye ku ruhande rwa bazirendo ndapfa abasirikare babiri abandi barakomereka kuri buri ruhande uku kurasa ngo byongereye ubwoba mu baturage basanzwe batinya ko nyishyamba rya makumyabiri na gatatu zagaba ibitero aho batuye ati hari impungenge hano isita cyangwa se muri goma twabashije kumenya abantu batanu bapfuye barimo bazirendo babiri n'abasirikare batatu ba efuperi yavuze ko batabashije kumenya intandaro y'amakimbirane ariko abaturage babashije kugera aho yabereye batabara inkomere igizirikare cya congo na kiravuga kiravuga ku byabaye ngaho rero